Hallelujah, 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 hallelujah. Yesu wazutse, turagushimiye ubuntu bwo kubaho. Yesu wazutse, turagushimiye imbabazi zawe. Yesu wazutse, turagushimiye ineza yawe. Yesu wazutse, turagushimiye ko waduhaye kongera kubaho. Niwe wabiduhesheje muri wowe, mu maraso yawe. Niwe waduhesheje iyi mpano y'agakiza yo kumenya ubuntu bw'Imana no kumenya Imana. Kukumenya Yesu ni impano y'agakiza. Warakoze, warakoze Yesu, warakoze gitare, warakoze Yesu. Warazutse, kandi kuzuka kwawe kwaduhesheje umwuka wera. Izina rya Yesu, umwuka wera w'Imana, umwuka wera w'isezerano, umwuka wera ukorera muri twe, umwuka wera ugendana natwe. Twamuhawe kuko wazutse. Erega iyo ugihera mumva ibyacu byari bikomeye, erega iyo ugihera mumva ubu nta jambo tuba dufite, iyo ugihera mumva biba byararangiye. Ariko kuko wazutse, natwe waratuzuye. Twebwe abari bapfuye tuzize ibicumuro byacu, ushimwe, ushimwe kubw'impano y'ubuzima, ushimwe kubw'ineza, ushimwe kubw'ubuntu, ushimwe kubw'imbabazi. Haleluya, shimwa Yesu, wowe wazutse. Haleluya, shimwa Yesu, shimwa Yesu, wowe wazutse. Shimwa Mwami, shimwa nyir'igihugu cyo mu ijuru, shimwa we mutware, shimwa we mfura mu bazutse. Yesu Kristo, kubw'umuzuko natwe turiho kandi tuzongera tubeho. Kubw'umuzuko dufite amahoro, kubw'umuzuko tuguwe neza, kubw'umuzuko turakomeye. Haleluya, ubu buntu bw'umunsi ushimwe, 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 ushimwe Yesu. Ushyirwe hejuru Yesu, wamamare Yesu, izina ryawe nirihimbazwe. Ushimwe Yesu, izina ryawe ryubahwe none n'ibihe bidashira. Haleluya, ushimwe Yesu, uri mu ruhande rwacu ntituzanyeganyezwa. Ushimwe Yesu, ushimwe Papa, ushimwe Mwami w'abami, ushimwe we Mwami udahinduka, ushimwe we Mwami udahemuka, ushimwe. Haleluya, shimwa Yesu, haleluya, shimwa gitare cyanjye, haleluya, shimwa mucunguzi, haleluya, shimwa Mana yera, haleluya, shimwa Mana ikiranuka, haleluya, shimwa Mana mutware, haleluya, shimwa, shimwa nyiribihe, haleluya, himbazwa, haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Reka dusome ijambo ry'Imana riri mu Baefeso 4 umurongo wa 30. Abaefeso 4 umurongo wa 30. Uwiteka himbazwe.
haravuga ngo kandi ntimugateze agahinda umwuka wera w'Imana washyiriweho kuba ikimenyetso kugeza ku munsi wo gucungurwa. Amen. Kandi ntimugateze umwuka wera agahinda w'Imana, umwuka wera w'Imana washyiriweho kuba ikimenyetso kugeza ku munsi wo gucungurwa. Imana ishimwe kubwira ijambo. Ndabibutsa ko turi mu cyumweru cyo kwibuka Pentecote, tuzayizihiza ariko kandi turabyibuka, turabizirikana, dufata umwanya tukicara tukongera tugatekereza kuri Pentecote, ubuntu twagiriye guhabwa umufasha udufasha muri uru rugendo rw'ubuzima rw'umwuka, umufasha udufasha muri iyi si ni umwuka wera w'Imana. Iyo tumwemereye araza akadufasha. Umwuka wera ntabwo ajyaho yihuruza. Umwuka wera ahubwo kuko ari umufasha turamubwira we akaza akadufasha. Umwuka wera umfashe, mu gusenga kwanyu mfashe, muri ibi umfashe, tukamutumira tukamuha kaze mu byacu, tukamuha kaze aho turi, aremera. Umwuka wera kuko ari umufasha aremera akadufasha, ko nicyo twamuherewe. Ngo kandi ntimugateze agahinda umwuka wera w'Imana. Umwuka wera arababara, ariko ababazwa n'ibyaha, ababazwa n'ibyo dukora bibabaza Imana. Umwuka wera ababazwa n'abahakana imirimo y'umwuka wera. Umwuka wera ababazwa n'abahakana imbaraga z'umwuka wera. Umwuka wera ababazwa n'uko abantu batamwumvira. Umwuka wera avugana n'abantu ariko abantu ntibumva. Umwuka wera w'Imana aravuga, uramubaza akagusubiza, uramusobanuza akagusobanurira. Ariho, ntitukamuteza agahinda. Ari muri wowe, ari muri nge, ntitukamuteza agahinda. Icyo atubwira tumwumvire, ntitukamuteza agahinda. Tumuyoboze inzira, ntitukamuteza agahinda. Ugasanga rimwe na rimwe twiruhije, rimwe na rimwe twinanije, kandi wahari nk'umufasha. Abandi tukamwibagirwa bakamushyira iyo ngiyo inyuma, kandi ari we amufasha. Abandi bakamwirengagiza, kandi twaramuhawe. Abandi bagaca inzira za kure, kandi umwuka wera we uzi iby'inzira zose ahari, ari muri twe. Ugasanga rero agize agahinda, abarwa n'ukuntu turushye, kandi ari we twahawe ngo abidufashemo. Haleluya. Abarwa no kutumva k'umuntu, umwana w'umuntu ntiyumva. Ibyo umwuka wera tubujije usanga ari byo turi gukora. Imana itubabarire, Yesu adutabare. Ngo kandi ntimuteze agahinda umwuka wera w'Imana wabashyiriweho kuba ikimenyetso kugeza ku munsi wo gucungurwa. Amen. Umwuka wera w'Imana wadushyiriyeho kuba ikimenyetso kugeza ku munsi wo gucungurwa. Umwuka wera w'Imana, umwuka wera w'Imana mutware, umwuka wera w'Imana nyir'ubuntu. Haleluya, haleluya, haleluya. Icyubahiro kibi cyawe, icyubahiro cyawe kiganze, icyubahiro cyawe cyamamare. Mwuka wera w'Imana, ntitukaguteza agahinda. Hari ibintu abantu babamo bikaguteza agahinda, hari ibyaha abantu bakora bikaguteza agahinda, hari ibintu abantu bishoyemo bikaguteza agahinda, hari abatakumvira bikaguteza agahinda. Ngo ntitugateze agahinda umwuka wera. Bibiliya birabitubuza. Mwuka wera w'Imana, ariko rimwe na rimwe ugasanga twabikoze, abandi batabizi, abandi bakigiza nkana. Imbabazi z'Imana, imbabazi z'Imana, imbabazi z'Imana zitwuhagire, zidukureho icyasha cyose n'ikintu cyose. Imbabazi z'Imana zitugarukeho. Mwuka wera w'Imana
aho wababaye kubera twe, aho wababaye, imbabazi z'Imana, aho tutakumvi, imbabazi z'Imana. Kandi kuva uyu munsi dufate decision, abantu bahagarare, abantu bafata imyanzuro yo kutababaza umwuka wera w'Imana, ahubwo tumwumvire. Aho niho usanga umwuka wera wowe uvuze inshuro nyinshi abantu ntibumve, ugeraho ugaceceka. Icyaduha ngo twe ntuducecekane, kuko tubimenye, ko tubyumvishije. Uyu munsi mwuka wera w'Imana ntuceceke. Uyu munsi mwuka wera w'Imana urakoze kutwigisha kutaguteza agahinda, kandi kuby'ibyo imbabazi zawe zomataye n'amazina yacu. Mwuka wera w'Imana, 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 mwuka wera w'Imana. Haleluya. Haleluya. Mwuka wera w'Imana utegeke byose birakumvira. Mwuka wera w'Imana uganze. Mwuka wera w'Imana ntuceceke. Mwuka wera w'Imana, ahantu hose abantu baguteje agahinda babyibuke ubasaba imbabazi. Ahantu wababwiye ntibumva babyibuke basaba imbabazi. Ahantu wababwiye bakirengagiza babyibuke basaba imbabazi. Buri wese n'uburyo wamusuyemo, buri wese n'uburyo wamuvugishije. Ahantu abantu baguteje umwuka, iki ni igihe cyo kugira ngo habeho guhinduka. Tumenye ko dufite umufasha umwuka wera. Haleluya, haleluya, haleluya. Izina ryawe ryubahwe, mwuka wera w'Imana. Haleluya. We wumva gusenga kwa gutakira bose, kandi iyo tugutabaje uradutabara. Iyo tukubwiye ngo ukora urakora. Mwuka wera w'Imana. Haleluya. Yesu ushimwe kuko waduhaye umwuka wera umufasha, ariko kandi imbabazi zawe zitwomeho ahantu hose twaba twarateje umwuka wera agahinda. Amazina yacu n'ubugingo bwacu bibabarirwe, bikurweho uwo muvumo, bikurweho ibihano byose mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Urakoze Kristo, urakoze kutwibutsa iki kintu gikomeye mu buzima bwacu. Amen, amen. Yesu ahabwe icyubahiro. Ntitugateze umwuka wera agahinda. Umuntu wese yisuzuma ahantu usanga warateje umwuka wera agahinda, usaba Imana imbabazi. Kandi turasabye ngo umwuka wera w'Imana agumye yuzure muri twe, mu bugingo bwacu, mu buzima bwacu. Turushaho kwikosora, turushaho kwihana, turushaho guhinduka, kubera ko Kristo ari hafi kugaruka. Shimwa Yesu. Haleluya, haleluya. Shalom, shalom. Munsi mwiza. Mwari kumwe na Mama Ebenezeri.